Mureke mvuge Yesu naramumenye, mureke mvuge Yesu naramumenye, ni njyewe uzi aho yankuye, yaranyijije, nzamuririmba. Mureke mvuge Yesu naramumenye, mureke mvuge Yesu naramumenye, ni njyewe uzi aho yankuye, yaranyijije, nzamuririmba. Yampamagaye numva maze nditaba, ati: "Rukundo, ngwino uzajya unkorera, ubwire n'amahanga ko ndi Imana nzima, uwankoreye wese ntazamureka, nzabatabara." Mbere y'inshuti nziza nzajya muhamya, ndetse no mu bapinga nzajya muvuga, yambereye Imana, yarandokoye, nzamuririmba. Mureke mvuge Yesu naramumenye, mureke mvuge Yesu naramumenye, ni njyewe uzi aho yankuye, yaranyijije, nzamuririmba. Mundeke muririmbe, Yesu yarakoze, yankunze ntamuzi, ntaramumenya, mpindurira amateka, aranandokora, nzajya muvuga hose, n'Imana ikora, azi gutabara. Abagutega iminsi nk'abakuremye, abakugendaho nk'aho uri inzira, abakwinuga nk'aho bakwikoreye, bakuvuga bukira nk'aho uri inzigo, dore igihe kirageze bazaceceke, ikorera igihe. Wari umuryango w'abapfumu. Data yari Nyamuragura. Ntabwo numva. Sogokuru yari Mutarambirwa, aragura n'imbehe. Hari abapfumu, hari abagirwa. Sogokuru ujya nyine hari umugirwa, mbese dukorera mu bintu by'abazimu, tugasenga guterekera. Ubu nakuragura naterekera, ariko noneho icyo ngicyo kiza gucaho, dukorera Imana, twinjira mu muryango w'Imana, turabatizwa, turakomezwa, dukorera Imana, mbese Satani turayimura, turayirukana neza neza. Urumva, birangije aho nshatse havukamo abahanuzi, mu mwanya w'abapfumu havutse abahanuzi. Ntimuzi ko kera ngo umuntu yavukanaga imbuto gutya, icyo gihe ngo akazaba umupfumu cyangwa akaba umugirwa, ariko noneho ku Mana havukamo abahanuzi. Imana irakubwira iti: "Ngewe nzakuvukishiriza umwana, ariko azaba uwo mu bwoko bwawe." Mu byo rero mvuga n'Imana yarabimbwiye. Korodi ajya kubyara umwana Izera Imana, hari saa 7 z'ijoro, icyo gihe hari muri bya 2000. Noneho akaba avuye kurangura ibitoki bugarura, umugore ajya kunda yari uburiza. Korodi arambwira ati: "Se ma," ati, "ubuke intunga, genda ujyeyo." Ati: "Se ibi bintu ndabisiga bimeze gutya?" Ntibisiga, Imana irahari, ikintu Imana yambwiye kandi nta kibazo kigira. Korode arangayanga gutwara ibitoki. Ntireka rero nkubwire, ibitoki urabitwara, ibibazo biragomba amafaranga. Urashaka inkosha? Kera bakoshaga babonye umwana, bakoshaga bataramubona. Umubyeyi namara kubyara arabona ibyo arya, biragenda bite? Ati: "Reka reka, simusika." Mbese noneho nibiza kubyara, kujya kwa muganga urabigenza ute? None se udahari, ni ukuvuga ko uwo mubyeyi atajya kwa muganga? Ntireka nkubwire, ntabwo turi bujye kwa muganga, kandi umwana wawe, umugore wawe arabyara, byanga bikunda birageza saa 11 nkwaye igisubizo. Jene saa 10 umwana bamukubise hasi. Nikuze abarirutse, nta matelefoni yari ariho. Wo kwa Sebahinzi abagiye kubwira Korode ati: "Umugore yabyaye, yabyaye umuhungu." Urabyumva, mu gitondo muri icyo gicuku Korode ibitoki nawe yabiteje uko abonye n'umutima uhagaze, kugira ngo baraciriye, ntiyasubiza. Urumva, ngaruzana ibyo ahemba umubyeyi, azana inkosha, azana ibigoma, azana iki. Ibyo ni Imana yahabaye. Imana rero kera, nubwo tutari tuyisobanukiwe, ariko Imana yaravuga, kuko yarakwegeraga ikakubwira, yamara kukubwira ukabigira nabi, wenda ugasinzira, ukaza kwicura, ikongera uti: "Imana wambwiye ngo iki?" Ikongera ikabigusubiriramo, byaba gatatu ukumva ko ari Imana. Kandi noneho iyo yanakubwiraga, nta nubwo byatindaga ngo bimare imyaka 5, bimare imyaka 10, akubwira ati: "Iki nzagikora." Urumva, kandi ukajya kubona ukabona uragikoze. Ubwo rero dukomeza gusenga Imana gutyo kose. Singiye kureba ngo mbabeshye, uru rugo Imana irarukunda 100%. Nta nubwo ari ibintu byoroheye, kuko ubwo mubona ngenda gutya, nicaye gutya, mukavuga muti: "Uriya mukecuru ntasenga, ntarimba, ntagira gute," ariko mfite akantu nganira n'Imana ikakambwira, akantu kaba gahari. Ibintu mba mbifite ku mutima, ikambwira iti: "Ceceke, ujye wicecekera, ariko iki nzajya nkigukora, iki nzajya nkigukorera." Kandi njya nkunda gusohoka nkabwira abantu ni kubera Imana. Ntimuzi ko nari mbaye nshya? Kumva, ntimuzi ko byari bigenze gutya? Ni kubera Imana. Hari mu matungo, hari mu bana, hari mu murima. Ari mu bintu byose mba ndeba ndi kumwe n'Imana, singiye kugira ngo mbabeshye. Rero Imana yanjye ntaho yagiye, nanjye sinyitezuka kuyisenga. Reba imyaka ishize, ubu turi muri 2025 tuyinjiyemo nanone, ni ukongera tugatera tugasenga, ikongera ikadukomeza tukazawurangiza neza. Urumva noneho ndanarwara nkagera kure, ariko Imana yarambwiye iti: "Ntabwo usaza nonaha uko byagenda kose, nta nubwo nzapfa vuba, nta nubwo nzapfa nonaha." Iryo sezerano narifite, Imana yarayimfite. Urumva nasimbutse impfu nyinshi. Urupfu rwanjye rwa mbere ndi umwana muto, mfite imyaka ingahera, iba ari 6, iba ari 5, imbogo yankandagiye aha. Furese, ntubizi? Urabyibuka? Roza njugunya mu nzu kwa mashaka rugo, nkavuga reka njye kwirebera imbogo. Waragize nkagenda umupaka nkayikubita rwose. imbere. Urwo rwari Ngo nate inka yawe. Urwo rwari urupfu. Urumva mfite impfu nyinshi. Imana irahari rwose, irahanura, nzamuka ndi muzima. Abana banjye ndabacyura, ndaza ndabarera, abana barakura. Dore babyara ariya abana babiri ngabo ko mubareba, ubu turacyari babiri ra. Kubera Imana nta n'undi muntu watuhangara, nta n'uwatugomeraho. Niyo yatwica ntabwo twapfira gushira. Urumva na ba bandi bose baratuje, baravuga bati: "Ni mwebwe bose adafite Imana." N'abandi bose barabivuga. Urumva ahantu hose bagiye bagerageza, bagerageza, bagerageza ahantu henshi, wapi. Ubwo rero nzapfa kubera Imana, ariko kandi nzapfa nanisaziye, ntabwo nzajugutajugujuga. Imana yarabimbwiye ngo ntabwo nzakwirukankana, ntinyirukankije nyine ni Imana, icyo wanteganyirije urakizi. Mbese buri kintu nuko nkagenda nkajya ku gisasiro cyanjye ngasenga, najya kubona nkabona Imana yagikemuye. Ubu rero noneho rwose hambere aha ngaha nigeze kugira iteto, niteterera abana, ariko mbatetera mbabwira nti: "Rero yemwe bana, ndabateteye, ariko noneho abandi bazabyara n'abandi bazabunguke." Icyo ngicyo kigeze none ngo nimureba ko twungukira abana, twungutse uko ari babiri, ndacyariho, nabo nzabatetera. Ntabwo, ariko Mana, ni gute napfa koko ntabyaye umukobwa n'umuhungu, umwana wanjye atabyaye umuhungu ngo mubone byagenda bite? Ibyo ngibyo ngiye kubona mbona Imana iramunyeretse. Ubu natanze n'ishimwe, njye narangije. Noneho ubu njyana kumva ndetse ko mbishimye ubu koko. Aba bana ba sehungu barakuze, ni abahungu ya ntagira akarumuna ke. Ubu se koko koro yazabaye umwana w'umukobwa nkirirwa arabaza, ajya ubwo ngubwo mwaretse kubyara. Ngiye kubona mbona ababyaye noneho ni umuhinde, niba baramukuye mu bahinde, ubundi uriya muhinde akazi ko nta nubwo bizaba bike, Imana izajya ibitegura bibe byinshi. Urumva bibe byinshi, tujye tunywe, twishime, tunezerwe, nuko dusenge Imana tunayishimire. Ubwo byose ibibazo byose ni iby'Imana, tuba tubituye Imana ishimwe kandi kuko dutangiye umwaka neza, maze tuwutangire neza, tuzanawuharure tukiri kumwe dusabanye, kandi twongere duhure n'ukunguko nyine. Imana ntacyo itakoze, ariko nagira ngo mbabwire ko Imana inkunda. Mugende mukicaranye ko nawe muhanuzi uvuge ko Imana inkunda, uzayibaze utukunda mama, uzarengeye n'amashimwe. Kandi bigaragara. Utukunda mama, utukunda mama. Imana irankunda cyane. Urumva abapfumu twarabimuye, tujya mu bahanuzi. Tuzongera uretse mu rubyaro rwanjye hazongera havukemo undi muhanuzi.